tandukanye usha butatahe ushaka kukora byakora akore ushaka kuba waba ahabe kumunyarwanda genda kuri ambassade uhabwe passport utanga ibyangombwa witwa umunyarwanda ufite uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyanyu igihe ushakiye ufite uburenganzira bwo kuba ushaka uruko kwaza tuti intambara twagira mu ngumukuru urubyiruko aho yabwiraga urubyiruko usibye nabo bari kubivuga uyu munsi ngo ni urushaka ngo ruzishakemo ibitambo ayi urubyiruko rwishakemo ibitambo rwitangemo ibitambo nyamara abana be nta numwe ndabona yohereza no muri ya myigaragambye igikunda kuba ariko akabwira bene rubanda ngo nibitangeho ibitambo bitangeho ibitambo kugira ngo bagere kuki barwanirire nimuvuge nabi igihugu kubera ko bibaza ngo demo abantu bavuga nabi igihugu demo haro ku international cya baraza kugera ko bemere ko icyo kintu koko kiri gukorwa cyangwa gihari cyangwa se ibyo bifuza ko isi ibona ari byo biri mu Rwanda noneho iyo rero batabashije gukonvincinga umuntu uvugane nawe mu bwite genda ukuri bashakisha bwa buryo waruvuze akaguhamagara akakubwira ati shinga ikinyamakuru kiniki kuri umurongo wa YouTube uyu n'uyu kaze kuri RNTV Rwanda Nordic TV nagira ngo dutangire ikiganiro bifuriza umwaka mwiza uyu munsi dufite abatumirwa bavuye mu bice bitandukanye ndagira ngo batangire babibwira njyewe ugiye kubageza iki kiganiro nkaba nitwa Gatete Olivier nkaba mba mu gihugu cya Denmark mu mujyi wa Copenhague turatangira abashyitsi batwibwira mu bashyitsi dufite hari uwavuye Canada akabamo n'uwo mu Bubiligi akabamo n'uwo mu Bwongereza turahera kuwo muri Canada atwibwira murakoze nitwa Damien Nkaka nkaba ndi mu mujyi wa Toronto murakoze Damien Nkaka turakurikizaho uwo mu Bubiligi namwe atwibwira murakoze Gatete Je nitwa Albert Rukerantare umusesenguzi kuri RNN abamba mu Bubiligi nyine nkuko nababwiye ndabashimira kuba mwantumbiye muri iki kiganiro abamba suje mwese abo turi kumwe mu kiganiro ndetse nsuza n'abatwumva murakoze cyane Albert Rukerantare ubwo dukurikijeho uwo mu Bwongereza Naramukije cyane nitwa Egide Rwashya nkaba mba mu mujyi wa Birmingham ni muri UK Bwongereza kandi bifurize umwaka mwiza nifurize n'abakurikiye iki kiganiro kuza kunyurwa n'ibyo tuvugira hano murakoze cyane abatumirwa bacu ubu rero twagira ngo dutangire ikiganiro neza byimbitse mu kiganiro cyacu uyu munsi turavuga ku ivuka nanone rya Parmehutu rigaragara muri iyi minsi ubona ko hariho amatwara n'imyumvire abantu bashaka gucengeza mu bantu nk'iyahozeho kera tuze kuvuga ku bintu bijyanye na jenoside ubwo ni ukuvuga ngo itegurwa ishyirwa mu bikorwa n'ihakana n'ipfobya byaryo tukomeze dukomeza no kuri kubijyanye na social media nkuko mubizi muri iyi minsi ko ari intwaro ikaba ni cyifashisho abantu bitwa ko bari muri opposition bakoresha mu gushuka urubyiruko
no kugaragaza isura mbi y'igihugu cy'u Rwanda cyacu ari nako banisebya mu mahanga aho bari rero ikaze mu kiganiro turagerageza kwihuta dukoreshe umwanya neza mu kiganiro ubwo ngira ngo duhere mu kiganiro neza turahera tubaza Jide Ruhashya ufite igicaniro TV atubwire ku kintu kijyanye n'ivuka ku kintu kijyanye na genocide ariko aravuga uko abona abantu bapfobya bategura uko genocide itegurwa uko yashyirwa mu bikorwa igikurikiraho gupfobya guhakana tewe n'ababikoze Egide bwana Egide ijambo ni rya murakoze ya murakoze cyane Olivier mu by'ukuri ibireba na genocide abari ikintu kinini cyane ariko ubwo reka ngerageze kugenda bicamo ibice hanyuma kandi ubwo wenda ndabishyira no mu ngero cyane cyane ko twebwe twayibayemo twabonye uko byagenze ndavuga iyo muri 1994 yakorewe abatutsi mu Rwanda mu Rwanda genocide yarateguwe ni ibintu bizwi ariko no gutegurwa ntabwo yateguwe mu gihe bendaga kuyikora gusa iyo wigiye inyuma ukareba kure cyane usanga hari ibyagiye mu by'ukuri biba ibimenyetso byo kwitegura ikindi kandi genocide ni uburyo ikorwa mu kwibasira inyoko muntu hariho ikintu mu Rwanda kitanigeze kimansionwa cyane cyangwa kivugwe iyo ugiye inyuma usanga turetse byagiye biba guhera muri 59 ukagenda wigira imbere ko imyaka yagiye yigira imbere hariho niba mubyibuka neza hariho uburyo abanyarwanda igipande kimwe cy'abanyarwanda icyo gihe byari bicitwa uko byitwaga harimo by'abahutu n'abatutsi hariho abatutsi bafashe barabatwara babavana hirya no hino mu turere bari batuyemo bajya kubatuza mu Bugesera ibyo niba mubyibuka gufata abantu bamwe ukabakura mu bandi none ukajya kubatuza hamwe bonyine ukabatuza mu ishyamba ahantu mu butayu hatagira amazi hatagira ibintu by'ibanze nk'aho bakwiherera badashobora kubona ivuriro hafi aho abana babo badashobora kwiga ikindi kandi iryo shyamba ririmo indwara harimo n'ibikoko rwose bishobora no kubarya harimo isazi yari ikomeye cyane yitwa gatsetse mu by'ukuri ubwo ngubwo ibyo ngibyo uba watangiye kwica abantu uba watangiye kubashyira mu kato ku giti cyabo n'iki byose urugo ni urugero ruto cyane rw'uburyo ibintu byagiye bikorwa bakurikije gusibura abantu babavana hamwe hamwe babajyana hano so iyo twigiye imbere muza kubona ko u Rwanda rwari rufite identity nicyo gihugu hari ku isi cyagiraga identity ba mu bwoko icyo kintu cyari kugira ngo babashe kubasha kuvuga bati uyu arajya mu ishuri uyu arajya mu kazi uyu yemerewe iki uyu ntakemere ubwo ibyo nabyo byari uburyo bwo kugira ngo bigize igipande kimwe hanyuma ikindi nacyo kijye kurundi muzi neza tujya tubivuga amafishi sinyatike twakoreragaho muri za primary school bavuga bati nyabona abatutsi muhaguruke abahutu muhaguruke noneho ukajya kubona ukabona mu ishuri mwiganaga uhagurutse uri umwe cyangwa uhagurutse muri babiri abanyeshuri bandi bati ese bari abantu ni bandi kuki tudasa kuki tutavugwa kimwe kuki babita bari ibiriya twebwe tukatwita ibi ubwo no kuvuga ngo batangire bashyireho difference y'abana umwana atangira kure azi ko uriya ntimusa uriya ntimuhuje ubwo byakwigira imbere niba abatwumva babyibuka bagendaga babisanisha n'amateka amateka twigaga yagendaga avuga ububi bw'abatutsi bakavuga uko abatutsi baje cyane cyane ko banavugaga ko ari abantu baje bavuye ahandi ubwo nananyuzamo na kakantu abakibuka ko Mugesera yavuze avugiye ku kabaya ko abatutsi baje bavuye muri Abisiniya noneho iyo mwigaga muri histoire bababwira ko baje bakaza bavuye ahandi baraje bageze mu Rwanda noneho bakavuga uko ingoma za cyami zakurikiranye ariko babigira bibi cyane
hanagiyeho cya kintu cyuko mwahagurutse muri babiri mu ishuri abandi babamenye batangiye kuvuga ya histoire ubwo hahitaga hazamo urwango muke muri premier school so mwajyaga kuzamuka rero byabaye ibi so icyo gihe rero cyo nshaka kuvuga niki nuko koko itegurwa irategurwa mu gutegurwa rero yafashe umwanya muremure hanyuma igihe kiragera noneho itangira gushyirwa mu bikorwa noneho imbarutso iba iyo tuzi hanyuma ikintu kiraba genocide iraba genocide ikorerwa abatutsi ku mugaragaro izuba ryaka sinzi rero niba hariho warumbaje uti irategurwa sinzi niba hariho akandi ubwo nakongeraho ndumva bwanejide ubaye nk'ubivuze neza cyane kuko ukurikiranyije etape zose inzego zose zigenderaho kugira ngo genocide ikorwe habaho gushyira abantu mu byiciro hakabaho gutangira kubaha inyito ngo gushyira abantu mu byiciro no kubagabanya abanaba kubaha inyito utangira kubita ko ari inzoka ari inyenzi ari ibici ibintu nk'ibyo akabamo noneho na discrimination ngo no kuvuga ngo utangira kubatandukanya n'abandi akabamo n'icyo navuga ngo na organization nyine ibyo wahoze uvuga ko habaho gutegura ababikora wabikoze neza none ngira ngo nkubaze ubuvugaho iki ku bantu baba bavuga bati genocide ntago urumva byatangiye bavuga ko genocide itabaye aho UN baze kubyemerera bati reka genocide yari yabaye double byari double no kuvuga ngo habayeho genocide ebyiri ubivugaho iki kuri icyo kintu cyo kuvuga ko habayeho genocide ebyiri ubu ntabwo ntibyakunda ntibyanashoboka ntabwo nyine ngo ntiyabikiri genocide habayeho genocide bavuze bati ni genocide ebyiri mu gihugu kimwe ubwo haba harabayeho guerre civile kuko guerre civile ni abaturage barwana n'abandi ariko ntabwo ari abaturage barwana n'abandi basibura ubwoko runaka iyo habayeho genocide ni ubwoko bumwe bwibasira ubundi ibyo bikwiye kumva murakabyumva atyo genocide ikorwa iyo hariho igipande kimwe cy'abantu kibasirwa double yaba double ite mu gihugu kimwe ntibishoboka ese ababivuga u Rwanda habayeho igihe abantu batagendaga batashoboraga kuva mu mazu habayeho igihe abantu bari bari mu rufunzo bihishe habayeho igihe abantu bari bari muri za purafu habayeho abantu bagendaga bakajya mu matuwareti bakihishamo habaye uburyo bwinshi bwabayeho bwo kwihisha kuki abo bari bihishe abandi bagenda ni impamvu ki iyo uyu bamubonaga mu muhanda cyangwa se mu modoka atambuka cyangwa se bakuye mu ishyamba cyangwa se muri za kiliziya tuzi bagiye bahungiramo bibaza bati tugiye mu bapadiri tugiye ahantu hari imana ahangaha nta kintu tuza kuza kuba kuko muri pasi byari byarabaye cyangwa bagahungira no mu butegetsi ku mazu ya komine kuki abo bantu bagiye bakabafata bakabica ubwo babishe ni impamvu ki niba yari du none se nk'ibyo ku yindi side byakozwe hehe byakozwe nane byakozwe ryari ntabwo rero ibyo ngibyo ari byo ntabwo habaye double genocide ntabwo ari byo genocide murakoze cyane bwana Egide dukomeza mu kiganiro wowe uvuga iki ku bantu baba bavuga ko imbarutso ya genocide yaba ari indege ya Habyarimana ihanuka ry'indege ya Habyarimana yewe ntabwo nibaza ko niyo kitaba kiriya kuko aho byari bigeze kuko ese abapfuye ngo Katumba yapfuye yari indege se ntabwo abantu bishwe mbere yaho se za kibirira ntabwo abantu bishwe ntimubaze ese abapfuye mu Bigogwe ntabwo mubaze ni indege yari yaguye ese abapfuye za Bugesera indege yari yaguye no habayeho kugenda hitwa abantu benshi mu mpande zindi zitandukanye ariko kubera umugambi wari urimo ugenda wigira imbere gahoro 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 noneho ikintu nka kiriya kiba imbarutse yo kugira ngo
gahunda irangire ariko yari ntabwo rero nibaza ko nitagwa muri gahunda bitari kubaho ubwo nyine niyo mbarutso yabaye ariko ntabwo byari guhagarika ibyagombaga kuba uko byari bisanzwe biba ariko progressivement gahoro gahoro sinzi niba hari undi wakunganira mu gace ya kuri icyo kintu tuvuga ku baba batekereza ko indege ihanuka ry'indege ryaba ariryo ryateje genocide gusa hari sinzi niba nabwira abantu bakazajya kureba filime yitwa the world's most wanted harimo aho bagaragaza Kabuga afungura radio ya RTLM bakamubwira ko wari ukuriye itangazamakuru icyo gihe ministre akamubwira ko iyi radio ye irimo amacakubiri ko batayishaka icyakurikiyeho nuko nzi ko muri iyo filime amubwira ko ni biragaragara kandi ni ikiganiro cyakozwe ntabwo ari filime bakinnye ni ikiri recorded cyafashwe mbere kera avuga ko iyo radio atashobora kuyihagarika ubwo uyu ushobozi minister atabufite kandi abazi Kabuga yari umucuruzi icyakurikiyeho ni iki nuko muri 94 uwo ministre yishwe ari mu bambere bishwe sinzi icyo Albert abivugaho cyangwa Damien nkaka yaba bivugaho ku kintu usobanurira abantu koko eske abantu genocide yakorewe abatutsi yabaye kubera umujinya wabaye nyuma y'ihanurwa ry'indege mbo ngize wenda mbanje hari nibyo ndeka ngwenda yubukuru urakagira imana eh urumva mu byukuri igihe cyose habagaho bwicanye bwibasira abatutsi habagaho imvugo ivuga ngo imbarutso urukirwa kubishwe mbonye umutwa mu ndiza umuntu uturuka mu majyaruguru cyangwa se mu na n'uburasirazuba naba urwo rushirwa mugezeho urumva buri gihe iyo mvugo ikoreshwa mu byukuri mujya mumenya yuko buri gihe na ideologie genocide bagomba no gushyiraho impamvu yo kwirengera no gutanga impamvu ibyo ni bihoraho rwose no hanyuma na etape ya nyuma yo kwihakana rero umuntu wakubitiwe mu ndiza ngo urushye rukwira igihugu cyose urumva ahubwo ntibaradusobanurira imbarutso y'irindwi na kabiri na gatatu yabaye iyihe abatutsi birukanwa mu mirimo birukanwa mu kazi biruka bicwa batwikirwa iyo mbarutso yari gufata ubutegetsi bwa Habyarimana urakoze cyane Damien nkaka hari akantu ukomojeho nguciye mu ijambo gatoya nagira ngo tuvuge sinzi niba Albert ntakuniganye ijambo nta kibazo dufite turacyafite umwanya hari akantu akomojeho avuga ati urushyi ntago urushyi niba ari rwo rwabaye imbarutso sinzi hari ikintu nagira ngo uze kuza kudusobanuriraho bwana Damien nkaka ku kintu kijyanye na nivuka nanone cyangwa ni navuga ko ari itegurwa nanone ubu ngubu ririmo riragaragara navuga ngo ryivuka nanone rya Parmehutu ngira ngo wadusobanurira muri make uko ubibona mbo muri make biriya ivuka rya Parmehutu riri hanze aho ngaho n'ubundi ni ya ideologie ya kera nk'ubu ngubu barakoresha disikuru ijana ku ijana kayibanda kuvuga ngo bari abavantara si byo se witwa padiri amu kwivuga ngo mu Burayi abavantara agatsiko k'abavantara kayibanda baravuze yareruraga bati izo nyende nize kumya gutera tuzica bene aho bari mu kigihugu abavantara abanyamahanga ivuga kayibanda kumugaragaro nabitwa bagitera rero kuba padiri rero na bagenzi be bazamura iyo ideologie ni ya mitekerezo ya kera n'ubundi bari kubona n'umusaza wabibaye utwa rukoko mpongo atubagira mu nta gishya kirimo ahubwo ni uburyo babayeho mu buzima bwabo babiba urwango ntibaba batafite urwango ntibishoboka none se urugero naguha rundi rworoshye cyane nyuma yaho bamaze kubona yuko
bamaze kwica abari bamaze gufata kudeta bamaze kwica abanyapolitiki b'abanyenduga babakiga baba ba parimutu haje kindi kitwa kiga gora bashira amacakwiru abanyarwanda gutandukanya abanyarwanda gutandukanya turere ubu ngusi cyane numva ari rutubare dushinzwe aba nabangabo abantu bakuze muri ideology batashaka kwivamo ninabyo ni nkuko twasubira inyuma tukavuga duti ni itangaza makuru ukundi rukorwa ubu ngubu siyo siko kayibanda yaritangije se atangiza za campaign atangiye campaign ye ya parlement icengeza amatwara yashingiye ku binyamakuru birimo ni kinyamakuru cya kidiri gatolika kinyamateka yari umwanditsi mukuru kinyamateka kandi kijya gihe kinyamateka cyari kinyamakuru gikomeye kivuga ibintu by'Imana no akacishamo n'inyandiko rero zibiba urwango kandi kirya gihe abantu bagomba kumvira Imana bakakumvira kirya gatolika yari ikomeye cyane mu gihugu ubu rero nijye itangazamakuru n'ubundi rurakoreshwa muri iyo nzira niyo mpamvu rero dusimbutseho gato kuri Bwana Albert wadubwira ubwo utekereza kubera iki ubungubu hongeye hasa nk'aho harimo haravuka ibintu by'ibitekerezo bya Parmehutu byongeye kuzamuka muri iki gihe ngira ngo twirwa tureba za videwo zicicikarana harimo indirimbo zikoreshwa muri background mu biganiro ngira ngo mujya mubona wa mudamu tubana hano bitwa Mukankiko ajya ayikoresha ni ukubera iki muri iki gihe aribwo kongeye kugaragara ibitekerezo bya Parmehutu bikomeje kongera kwiyongera mutekereza ko ari iyi mpamvu urakoze Olivier mbere yo gusubiza icyo ngicyo ariko ugire ndagira ngo mbanze ngaruke gato ku byo Egide yavuze kuko Egide yavuze amagambo meza cyane kandi bigenda bihana bikurikirana chronologiquement kuko iyo urebye abantu uko babayeho muri biriya bihe ndetse uhereye muri 1959 nkakana arabivuze ati hari imbarutso batubwira ngo imbarutso rushi batubwira imbarutso indege ese ahubwo bamugana muri 1973 imbarutso yabaye iyihe no ukongera ukagaruka ku kintu cyo kuvuga ngo abantu bamwe nabaye Bugesera ndabizi abantu bihishe mu rufunzo dutabara usanga abantu bahigwa bukware abandi bari mu maprafu abandi bari heshe ku rundi ruhande abandi bari degembye muri 1999 ku itariki ya kane mu ijoro ryo wa kane rishyiriwa gatanu amasasu yaravuze byitwa ngo n'inkotanyi ngo zateye mu mujyi wa Kigali mu gitondo birara mu byitso mu biswe ibyitso barafata barafunga aho hose ni ibimenyetso bigaragaza akaboko k'ubutegetsi muri gahunda yari ihari ikindi nanone sinzi niba urukiko rwarusha rwarabashije ku kwinjira mu iyo dosiye neza ndibuka ko nka nimero guhera ku ya mbere kugera ubyibuze ku ya gatanu cyangwa ya karindwi izakangura wasangaga buri gihe muri mu kinyamakuru cyakangura harimo akabaruwa cyangwa se dokima iri confidentiel we ukibaza ese uwo mugabo ngeze sinza amashuri yize uretse ko ari ntanayo imirimo yakoraga ni iyihe mu gihugu imuha access kuri ayo madokima ese ayo madokima yahabwaga nande yaragamije iki exactly kugeza aho bagera kuri nka ya dokima yaje ngo amategeko icumi agenga abahutu ibyo byose bikaba ari gahunda njyewe niko mbibona yo kubiba urwango yo gushyushya imitwe y'abantu kugira ngo igiteganijwe kigerweho ari naho Egide avuga ati se none abagogwe ko bishwe zakibirira bakicwa za hehe na hehe bakicwa ibyo byose byari bihatse iki ibyo byose bya intandaro yari iyihe imbarutso yari iyihe uyu munsi rero nkakarabivuze mu kanya
twajwemo nanone no mu minsi ishize nakoze ikiganiro cyari kirimo ibiganiro bitatu icyo nise nti RTRM yazukiye muri Canada kantana zukira muri Ntagara aho uyu munsi usanga abantu bashishikajwe no gukora gahunda nk'iza RTRM ngo bari kuvumbura abantu abo bavumbura ni bande ngo ni intore za FPL akacyagiye cyake cyo muri 94 ngo bari kuvumbura ibyitso RTRM ari ibiri inyuma ubu ngubu rero iki ingicyo mbona kibitera gikomeye ni kwa kurenga ku bintu bitatu u Rwanda rwiyemeje kuba ku bumwe no gukorera hamwe ntibabishaka kuba accountable ibyo ni kure kubi kuko ababiri inyuma benshi nabarenga amabi bakoze amakosa bakoreye igihugu bakanga kuyabazwa bakaza kwishinya inyuma ya politike ariko mu kwishinya inyuma ya politike bakomeza wa mugambi mubi no kwishinya inyuma y'indi migambi inkawo yo kukwanganisha yo kuryanisha abanyagihugu n'abanyarwanda cyangwa gushaka guteranya abanyarwanda na leta ikiri cyo nanone kindi gihari ni kuri bamwe ni inyota y'ubutegetsi cyangwa se hakabaho nanone inyota yo gupfukirana ibyo bashinjwa cyangwa ibyo bishinja nabo ubwabo yego kugira ngo babihishe inyuma ya politike bereke isi yose ko bo icyo barwanya cyangwa icyo barwanira ngo ari demokarasi ari ubutegetsi ari uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'ibindi nk'ibyo akoze cyane bwana Ruben ku bisobanuro byiza uduhaye ngira ngo hari ikintu komojeho cy'abantu bihisha cyangwa bashaka kugira ngo bagereke ibyo bakoze babigereke ku bandi cyangwa byitwe ko babikoze muri rusange bari kumwe n'abandi ariko bimaze kugaragara ko hari abantu bashobora kuba bari kubishoramo noneho urubyo muri ibyo nanone ngo rwongere rwisange mu bibazo nk'ibyo urubyiruko rwaciyemo mu myaka yashize ngira ngo mugiye mureba nko kuri za Facebook hariho nk'umuntu mushobora kuzabona ngo witwa niba ari Jetri Sylvestre aherutse gushyiraho ikintu avuga ati ni mugende nabibonye no muri comments za kuri YouTube ya Mukankiko ejo bundi haherutse kubaho imyigaragambyo y'abamotari bavuga bati izi mubazi zirimo ziradutwara amafaranga asiranse yariyongereye ngira ngo n'ikibazo ubu kirimo kirigwaho ariko noneho muri commentaire hagaragaramo umuntu ubwira abantu kandi na Mukankiko we avuga ubwe ko ngo abantu ngo abahutu nibahaguruke bakore kudeta noneho muri komantere hakagaragaramo umuntu uvuga ngo abamotari nibafate amafirimbi n'abakarani bajye mu muhanda urumva nk'umuntu ukoresha nk'icyo kintu ni cya kindi n'ubundi cyakoreshwaga kuva kera sinzi icyo mubibonamo mwebwe bwana Egide niwe twaheraho munyemereye gato ako kantu nakavugaho urakoze bwana Robert ni kuko mu kiganiro nanone twatanze tuvuga kuri twagera mu ngo gihe yagiranaga ikiganiro n'urubyiruko twaza tuti intambara twagera mu ngo umukuru w'urubyiruko aho yabwiraga urubyiruko usibye naho bari kuvuga uyu munsi ngo ni rushaka ngo ruzishakemo ibitambo ayi urubyiruko rwishakemo ibitambo rwitangemo ibitambo nyamara abana be nta numwe ndabona yohereza no muri ya myigaragambyo igikunda kuba ariko akabwira bene rubanda ngo nibitangeho ibitambo kugira ngo bagere kuki barwanirire iki uyu munsi bakomeje guhakana nanjye ubwanjye navuze nti ari kumenya hari ababivuga bababeshyera ko abantu bo muri opozisiyo bafinansa ari ibinyamakuru byirirwa bitesha umutwe bibeshya bashaka inkuru z'ibinyoma kugira ngo bateranye abaturage na leta ku nibyo nari maze kuvuga mu kanya mu minsi yashize
umujamudamu witwa Flora Karenzi ndakeka ari mu Kantagara yabyivugiye ko ko yatanze 1800 byo kwishyura inzu ya cyuma mu ndakeka rejo hashize cyangwa winejo hashize hasohotse indi video kuri riyagaruka rya Shaka Gilbert witwa Jean-Marie Vianney avuga ukuntu opposition ifasha ukuntu batanze amafaranga ku bwinshi ibyo byose bikaba ari ibintu bikorwa muri uyu munsi nabiyita abanyepolitiki ariko mu byukuri nta politike yaba aho icyo bagambiriye ni ugufata abaturage bakabashumuriza bakabashukisha amafaranga bakabashumuriza leta kugira ngo bakunde bayinanize nkuko no muri 94 basohokana abaturage bose ngo kwari ukuvuga ngo FN injira n'abaturage bari mu gihugu gutegeka bizayinanira voilà wenda na kongeraho jide taraza nunganire Albert icyo kintu cyo gushuka abaturage sorry iki kintu cyo gushuka abaturage ngo bahunge igihugu ni exact nibyo Albert avuze ukurya bafashe abaturage barubanda rugufi bwose bakabashira mu buhungiro babatayo bajya gucuruza inkuru mu Burayi no muri Amerika ngo abaturage bagore muri Congo bagore mu bihugu bikikije u Rwanda abo bantu ntibakunda leta iriho ntibakunda ziriya nkotanyi n'ubu ngubu uwo muntu ushora umuturage ngo ahunge igihugu umuturage nk'uwo ngo uvuze ishaka wari umufundi wari ufite ubuzima bwe busanzwe ariko baramushyuhije bamutesha urugo rwe bamutesha abana be ku nyungu yandi ku nyungu yabo ahubwo nzatangara cyane numvise no bonge kugira abandi bashuka bakabyemera bakabyumva niyo mpamvu ibi biganiro bigomba kuba kenshi kugira ngo n'abaturage bo mu gihugu bumve neza inyungu yabo n'uko mu gihugu cyabo kuba mu buhungiro sahantu ugenda bakuburagiza ngo cyaha ibyo bintu biza kugeza kuki kwa rwiye nasubira inyuma uriya mwana afite imyaka 30 ni umugabo yego afite imyaka 30 murebe igihe ataye aburagizwa n'abantu bashaka no kumutesha urugo rwe hari n'umugore uba uturaye na Egide ngo yamushakaga mu mugabo ku buryo muri nonese nonese ko kwa ahubwo mbabare kuba nguje mu ryuvuga ko bamwitaga ngo ni inzira karengane ngo aturutumijwe na FPR ngo n'ubuyobozi buri uyu munsi ko batangiye kumwita none ngo ni ikitso cya FPR ah voilà nibyo nje kugaragaza ubundi bakavuga ko ngo atigeze arenga mu Rwanda uribuka rero nanone witwa Mudatsiru afatirwa muri za minembwe muri Congo arwanira P5 na RNC nabo baramwihakanye urumva ruvuga ngo uwo batataye ku gasi akigarura akagarura ubwenge kujya akagaruka mu gihugu uwo si uwabo ntiwabwe ku gasi kuko kishanga Thank you.